ngo maraya ngo amujya haha mu migina ngo mararangije ngo ngo shere ngo yebaba we ngo ni wowe gubundi wabagaye umugabo yizihiwe cyane arangije avuga turashaka iki aturashaka iki ati ceceka ongera shugu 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 arangije ati wa mugore we tubikora w'imyoza abandi bararira bakaririmba ati sohoka maraya yegukanye inzu da maraya mu guhura n'abantu ati ndeba ibyambaye amafaranga sindeba ingano n'indeshyo urumva ubu yiwe najya kubivuga mu rusengero ko yamaze kubidutama nk'inshuti ze tuzavuga dute ati yego ni gutya atari ko umukiriya yaje nyine aba ari umwami rero hari na za maraya zirusha abagore gufata abagabo neza kandi ari cyo zikora abagabo ari umujyi mu ngo ngo mbwira abagore nkamubwira wa mugore we niba umugabo we yaguciye inyuma banza kwanza wisuzume yakuburanye iki yagiye gushaka ahandi umugabo aratasa kumi n'imwe asanga igikombe kiri mu ntebe asanga wamwambariye isengeri asanga wirirwa ukuramo ikariso ugenda uzipfundikanya ngo uzazifurira rimwe aho uko yasize abyutse nasanze hashashe uwo mugabo he atazigira muri geto akagenda akareba umukobwa agasafuriya karaha agakombe karaha buri kasa neza noneho maraya kubera kuzenguruka amahoteli asasisa esaso nk'iza hoteli ugasanga yafashe nka radisson buruda ugasanga ishuka yayigurye yazanye n'akaraba munsi y'urugo adumo agashyiraho ara urajya kumusura abanza guhanagurira inkweto agatoki ngo abanza gukorera akamasaje naho buri muri hehe uvuye muri izo ndaya zawe reka nkubwize ukuri reka njye nibwirira abagore ijambo rimwe ndakumenyesha yuko nimba warahuye n'umugabo wawe first of all muhura wari wambaye neza wasaga neza witagaho warahumuraga none umaje kubyara abana babiri wigize mukecuru ngo njye mba ndikorera abana se uwo mugabo wakeneye kukubona nk'uko yahoraga kubona ko umugabo ibyo nutabimukorera azajya kubishaka ahandi arahita abona abandi basa neza yego kandi nawe byakunda hano hanze ja muri Kigali ngo iki hari abana bakiyemeje ni ukuvuga ngo mwabagore mwe mwikomeza gusakuza ngo abagabo banyu barabata yego hari abagabo dufite muri iyi mihanda batanyurwa n'iyo wa munyongere cyatanu kazu kamara ubushanga ukivunagura nayo rero ukayazana nayo kuri mpaze arasohoka akajya hanze hari umugabo uri indaya utwi buturi ntibanyurwa abanyurwa ngo niyo wamunyongereje noneho abagore barakora muri iyi mihanda basigaye barafashe imico yo mu biryogo bambara udushanga mbewe ntagashya ngo biriya bintu narabajije ni kariya kantu kamaze iki kugatuma ngo ureba ko wabyibushye barandindagije icyo nzi uya barakurindagije ngo kariya gatuma ngo gahunda ya gutya igenda neza yego ngo kukugira utya ukagaruka utyo ukongera ukagaruka ukongera ukagira utya ukamera nk'uwaje ku munani bumba hewa ntahuba munshakire ishanga mu teramwe yego njye nzakandagira ku isoko ry'umurimo ibintu byose mbyujuje hari umuntu wambwiye ngo igira tukuramo nuko rero abagabo nanone umugore nanone urugo rubanye rwibuke neza yuko umuntu ashobora kurambirwa undi bibaho ariko se jiha ibi bintu njye nimara mbisaba ngo leta yacu izazane ibintu bya contract ni ukuri ngewe nawe niba tugiye kubana dusinyanye ko tugiye kubana imyaka ibiri nishira nkabona turacyashakana twiyongeze kuko mani biragoye kubana n'umuntu kuva ku itariki ya mbere kugeza umuntu ushobora kubana ntumurambirwe ni nyoko wakubyaye umuntu mushobora kubana n'umuvandimwe wawe n'umwana oya n'umuvandimwe uramurambirwa uti ariko ntabwo ubona ko abandi bari mu iterambere buri muntu ashaka ugiye umuntu udashobora kurambirwa ni umwana wabyaye nawe n'uwakubyaye nawe umuntu muhuriye mu mihanda uramurambirwa oya nanjye nikomeze njyewe nabanje kugira ngo mfite ikibazo kubera ko najyaga nkundana n'umuntu
tugakundana numva mbishyuhiye numva tutazatandukana numva nyine iki kintu cy'ambere kiri mu mutwe wanjye mana yanjye mukunda mu cyumweru cy'ambere mu byumweru bibiri hashira ukwezi ngumva mu buzima bwa gisishaka no kumureba ibyo bimbaho ku muntu wa mbere wa kabiri wa gatatu numva najye ejo wundi bwo nageze ndavuga urabizi ndabona ari kamera imbamo nge ndarambirwa cyane ngewe ingorero niko zimera ntabwo bashobora kwakira ibyo bintu nge sinzi ko nabasha no kubana n'umuntu ariko pasteur ngo dusezerane ngo ubuzima bwanjye bwose ariya pasteur niwe udushuka ngo akaramata pasteur nta karamata nta ubundi niba ufite umugore mu nzu akaba mbere wa mwahamagara ukajya kumva karame cyangwa akakwita andi mazina bwacya mu gitondo wakwinjira yakoze abantu baduhamagare batubwire